umva uriya muhanuzi ukuntu ubundi twaryamanye, mana njye ntabwo nari nzi yuko ashaka nyine kundongora nyine tungo turyamane. Njyewe bwa mbere ampanurira yarambwiye uti rero Kayitesi Imana yakuntumyeho ngo ngusengere kugeza igihe umwuka w'ubusambanyi uzakuviramo, ngo kubera yuko maze igihe kinini wihana ngo icyaha cy'ubusambanyi ngo ariko cyarakunaniye kandi koko nibyo pe. Umva mani sonari gusobanura gute uyu munsi nshobora kujya mu rusengero nkihana nkavuga uti ingeso y'ubusambanyi ndayiretse? Umva ejo mu gitondo nabyuka nkabyuka mfite umushyukwe, umva wa wundi uteye ubwoba mfite umushyukwe ariko ku buryo mani wa muhungu dukundana akinyandikira uti sha ndagukumbuye, umva ajya kurangiza kuryandika nageze ku muryango iwe, uretse n'uwo nguwo niyo adahari tuvuga urugero wenda yaragiye mu kazi adahari sinshobora kumara iminsi ibiri mba numva napfuye, mba numva akiri kundya. Mana niba barandoze gusambana, niba barabindoze gusa nyine bibaye ko kuba biroga sha uwandoze yaba atarakarabye kabisa, kuko nkunda ikintu bita imibonano ku rwego ruteye ubwoba, nkunda ikintu bita abahungu. Oya, nta rundi rukundo ruba rugiye kure, njye mba nshaka andongore kandi andyohereze birangire ubuzima bukomeze. Mana nikubwira ngo barinze bagira ubwo bampagarika muri korari kubera iyo ngeso yanze kumvamo pe, kandi ari ku rusengero rwacu barahanura iyo dirija yiretswe nyine ko wasambanye ntago ajya yibeshya ko kuba warabikoze. Ubwo buri munsi barambwira gute se Kayitesi, kuko buri munsi kuki wihana ikintu ejo ukagisubiramo? Wowe niyo mana ukinisha ari mukuru wawe, uti hitamo ugume mu byaha cyangwa uhitemo ukizwe bigira inzira. Kera kabaye nibwo uriya muhanuzi yaje, rero rimwe twari tuvuye ku rusengero urabizi buri gihe nyine yaje kuduhanurira ibintu atubwiye, n'undi nta n'umwe arabwira ikintu ngo ntikibe. Tujya gutaha rero ejo bundi ku cyumweru cyashize twarasohotse hanze, arangije araza aransuhuza arambwira uti Kayite amakuru, ndamubwira uti ni meza, arambwira uti uzi yuko Imana yakuntumyeho, ndamubwira uti yego, arambwira uti yego pe Imana yakuntumyeho, uti irambwira ngo nze ngufashe mpaka ukize ingeso y'ubusambanyi, ingeso yakubase yo gukunda imboro ku rwego rwo hejuru kandi utarashaka utarageza. Nyine arambwira uti basi washatse umuhungu mukundana akagushyira mu rugo ukajya ubikora bititwa icyaha ukareka ingeso y'ubusambanyi kujya usambana n'abantu bose. Yarabimbwiye koko ndabyumva, ndamubwira uti rero nyine tumwita umuvugabutumwa, ndamubwira uti ntako ntagize naragerageje ariko umushyuke wanze gushira, kandi iyo umbanye mwinshi neza kontrole ndayibura nanjye singe. Yarambwiye uti rero iyo ni karandi kugendaho, iyo ni karanda y'ubusambanyi kugendaho, uti niyo mpamvu nshaka yuko ejo icyo gihe nyine hari ku cyumweru ubwo ari bucyari ku wa mbere, arambwira uti niyo mpamvu nshaka yuko ejo ku wa mbere uzaza ukansanga iwanjye nkagusengera nkakogisha amazi y'umugisha nkagusengera icyo gitsina cyawe cyakunaniye kugifunga agikuramo iyo karanda y'ubusambanyi. Kandi ni ukuri naravuze uti Imana ngize amahirwe iki kintu bita ubusambanyi nkagicikaho, sinzi nakishima byahatari misendo nshobora kubyuka uyu munsi numva mfite umushyukwe, wenda nkifata kera kabaye nkabyibagirwa. Mva nimugoroba najya kuryama ukongera ukanyica iyo hashize iminsi ibiri. Rero umunsi wa kabiri wo Mana nta no guteka nuko biteka bigashirira ibindi bigapfuba, mbese ibintu byose ubona utazi byari byo. Nshyirwa ari uko igiyemo bakandongora nkarangiza, icyo gihe nibwo nongera kujya kuri kontorori nkunda ikintu bita imboro nyine wagira ngo barakinduze. Ubwo icyo gihe rero uwo muhanuzi antumira iwe, naravuze uti kubera ukuntu nanjye kimbangamira ibindi byaha byose narabiretse ariko iki byaranze, reka ejo nzajye kumureba nsengere, cyane ko ari Imana yamuntumyeho kandi tuzi yuko atari umutekamitwe. Urumva ubwo umuvugabutumwa uriya se mwitendera uriya yitwa nyine Dieudonne, urumva ubwo yahise ambwira uti sevinga nimero yanjye turajya tuvugana, ejo nzaguhamagara nkurangire mu rugo uze nkusengere. Uti icyo cyaha Imana icyangura unuka ugomba kukireka,
ubwo natahanye nimero urumva. Noneho bukeye bwaho guhari ku wa mbere mu gitondo nagiye kora mbona Dieudonne nyine we yanyihamagariye, ariko nabyutse nsanga nyine yambuze, ari nka saa mbiri mbyutse nsanga yambuze. Nahise muhamagara mu byubahiro byinshi, urumva nyine iyo umuntu ari umuhanuzi uba usanga banamutinya. Ndamusuhuza waramutse, arambwira uti waramutse Kayitesi. Ndamubwira uti waramutse. Arangije arambwira uti nakubuze, urangira aho ryari ko waryamiriye? Ndamubwira nibwo nyibyuka. Ubwo yahise ambwira uti urangira aho ryari? Naramubwiye uti mu minota 30 ndaje nkureba imbere yuko njya mu bindi byose. Arambwira uti umva niba utaranarya gwino urarya hano, ariko banguka mbanze nsoze umurimo w'Imana yantumye. Ndumva mbangamiwe kuba ntarakora icyo Imana yantumye, ndagira ngo ngusengere nkogeshe amazi y'umugisha iyo karandi kuvemo. Mane nanjye nditunganya umve ngo Mane sinari merutse, ntabwo nari merutse kogosha. Ntabwo nari merutse kogosha nsya, kuko njya no kugenda natekereje avuga se ko njabiriye, ariko ndavuga uti nabirenze, ntabwo ari bukoreho, ntabwo ari burebe. N'uriya ni umukozi w'Imana, iyo nza kumenya yuko ari bunsabe cyangwa ari bukirebe mba narabanje kucyogosha. Narabyutse nkora nditunganya, nambara neza, nambara ikanzu igera ku birenge, ubundi mfata moto ndamuhamagara, muha umumotari aramurangira ahangeza. Urumva ni Kimisagara, aramurangira hariho neza. Amaze kuhamubwira motari arantwara angezayo. Noneho uriya nyine Maurice araza, Dieudonne araza aransuhuza, ananyishyurira moto duhita twinjira mu nzu. Nsanga aba mu nzu nziza, cyokoze pe, aba mu nzu nziza rwose. Urabona ko ntaribi ntaga nyine aciriritse cyane. Ubwo twarinjiye twicara muri saro, urumva arangije arambwira uti niko Kayite amakuru yawe. Ndamubwira ni meza. Arambwira uti ariko ubundi wasugiwe ryari? Ndatekereza musobanurira umwaka nasugiwemo. Arangije arambaza uti se tutabeshyanye ntumbeshye, ubu abantu bakurongoye bose bamaze kukujya mu gitsina, cyangwa se bara imboro zimaze kukujya mu gitsina, ntubara inshuro, bara ni zingahe zimaze kujya mu gitsina? Naratekereje numva imibare ntabwo iri, sinzi nkabara nagera kuri 20, nkumva birancanze, nkumva rubona nibagiwe, nkongera nkatangira. Namubwiye uti ntabwo rwose ndi kubamenya. Arangije arambwira uti ngahibaze kuba utazi umubare w'abasore n'abagabo bamaze kukurongora. Arambwira uti urumva utarangiritse? Uti uwo mama warabizi? Ndambwira uti hoya. Arambwira uti okay, mbere yuko dukomeza ndagira ngo mbanze na nagupime, hano mfite teste kuko Imana yakuntumyeho kandi gufiteho umugambi ukomeye. Hano mfite teste, ndagira ngo mbanze ngupime ndebe niba uri muzima. Ntambwiye uti mfite ubwoba nyine mbanza kubyanga, kuko ntabwo nari nizeye ko naba ndi muzima cyangwa ndwaye. Nageze aho ndareka arampima, amfata amaraso nyine ashyira kuri ka kaboro ka teste kagaragaza ko ndi muzima. Arangije arambwira uti ubanze ushime Imana mbere na mbere kuba ukiri muzima utarandura, kandi utazi abagabo bose bakurongoye uko bangana, utubanze ushime Imana. Arangije arambwira uti okay, mbere na mbere, mbere yuko ngusengera kuramo iyo myenda, uti kuko ngiye kugusengera iyo karande y'ubusambanyi igomba kukuvaho burundu, kuramo iyo myenda wambaye yose, usigare wambaye uko wavutse, ubundi usubiremo amagambo ngiye kukubwira. Numvaga rero njyewe nge numvaga ari ibintu bya nyabyo, ntabwo numvaga nyine wenda ko haba harimo ikindi kibyishe inyuma. Nabanje kugira isoni, ariko ndavuga uti reka mbikore. Mfungura nambaye ikanzu nyine, mfungura agapesu k'inyuma nkuramo ikanzu nyina gahareye, nsigara nagasutiye n'agakariso. Nubwo nasigaye nambaye gutyo, ari leta mbwira ngo uya Kayite se ngo ntago ari uko ngo kuramo niyo kariso niyo sutiye. Ndangije ndababwira se Dieudonne unsengeye gutya ntago byakora ko iyo karande imvaho. Arambwira utiye utireba ariya amazi ari hariya, anyereka amazi yari ari mu ibase y'ubururu. Arambwira uti ariya amazi uri kuyareba? Ndambwira uti yego, utariye amazi ni ay'umugisha, ari amazi niyo ugiye gukaraba. Uti kuko uretse na karande ufite n'ibindi bibazo byinshi, ngo n'indi mikoshi ngo bakoherereje ngo bene wanyu, ambwira ibintu byinshi. Arambwira uti rero kuramo iyo myenda yose kuko ugiye gukaraba. Nageze niyankuramo ariko
Nari mfite isoni yego, ariko banza gukuramo isuti, maje kuyikuramo ndunama nkuramo n'ikariso ndambika hariya, nsigara nambaye ubusa buri buri. Dieudonne yarandebye, ariko Jean Gaëtan ariko Kayite, uti uretse wenda byo iby'umubiri n'ibike, utariko vrema bari abasore muryamana nta nubwo twabarenganya, ntabwo twakabaciriye imanza, uturi mwiza pe. Uti nanjye ndabibonye, udufite ibibero byiza, ufite igitsina cyiza, uti ikindi noneho bigeze ku mabere, udufite amabere meza pe. Meza rwose, uti ni mpamvu ukwiriye kwiyubaha ntakabonwe nk'uwo ari we wese, azabonwe n'uwo wayateganyirije uwo nguwo umwe. Urumva? Yahise ambwira uti okay, tugende muri dushe njye kukuhagira. Ahita muhita mubwira uti se amazi turayasiga ngo hoya turayajyana. Twese dufata nyine yari ibase yari nini yari yuzuye twarateruranye, arambwira utumba bari rugende neza witonze ntumena aya mazi. Twaragiye anyobora nyine muri dushe, nsanga dushe ahaniri iri mu cyumba cye, ariko nyine nyine ifatanye n'icyumba cye. Twagiye twinjira mu cyumba cye, ubwo nambaye ubusa buri buri, ariko yari yambaye. Tujya mu cyumba cye dutishyira muri iyo dushe, izino dushe nyine zo mu nzu ziba zifite amazi ibintu byose. Kaje ndamubwira se Dieudonne, iyo twoga ariya amazi iyo ntabwo byari bikunde. Arambwira uti hoya, ayo ngayo niyasengeye, niyakuraho iyo mikoshi na za karande, niyakuraho n'ibintu byose bakoherereje n'ibiki byose bagutongereye, aya ngaya nay'umugisha. Ninjiye muri dushe, arangije arambwira uti ariko rero uti imyenda yanjye ndabona nshobora kuyitosa, reka nyikuremo. Mana we, naravuze uti mfasha ntabagiye akuramo imyenda yose nawe. Yagize atya asubira mu cyumba akuramo byose byose nta na boxer, arangije aza muri dushe yambaye ubusa buri buri, ariko igitsina cye cyari kitarahagarara. Naramurebye numva ngize isoni, ndamubwira mana we ntabwo ndubasha kukureba wambaye ubusa pe. Arambwira uti hama hamwe dukore icy'Imana yaduhamagariye hano, ndagira ngo usutame mbere na mbere, banze nkutawaze kuko icyo gitsina cyawe nicyo kizana ibibazo byose. Uti sutama banze nyogesha amazi y'umugisha. Narambwiye uti Dieudonne, njye wampamagaye mbwira ko ugiye kunsengera, ntabwo mbwiye ko ugiye kunyoza ku buryo unyoza no mu gitsina, nabanje kubyanga. Arambwira uti njyewe ndakora ibyo Imana yantumye, ariko si ku gahato, nubyanga ndagufungurira utahe. Ushobora gusutama nkacyoza. Andi ni ubwa mbere murara agiye kunkora mu gitsina ngo arimo kunyoza, nagize gutya ndasutama. Ubwo Dieudonne araza akora mu mazi, aratangire arantawaza pe, arantawaza neza, akajya agera n'inyuma mu kabuno arantawaza, aracyoza aracyoza hose impande zose, akajya akora bene no gutya mu mpande, akongera agatandukanya mu ruhande rwa ruguru. Yaragiye igitsina aracyoza, atangira kwinjiza n'intoki mo imbere. Arambwira uti buriya mu gihe umukobwa ari koga uti ntarume imbere, uba ugomba kuhoga cyane cyane nk'amazi y'umugisha. Ashyiramo urutoki aruzamuramo imbere mu gitsina mani, runo musumba zose rwinjizamo. Amaze kurwinjizamo aratangira ruzengurutsamo. Arambwira uti uhame hamwe ntugire ikibazo. Aruzengurutsamo ntazi ahumeje, ntazi ibintu ari kwivugisha, agira ngo wenda arimo nko gusenga. Arangije arukuramo, arongera arantawaza wese neza. Ndangije ndongera ndahagarara. Mana uguze ikintu cyantunguye, wavuze yuko nahindukiye gutya nareba umugabo nkabona imboro yahagaze. Narumiwe ndavuga se aho ngaho agatima kahise gatangira kundya, nyibona yashyutswe. Nahise mvuga se uyu mugabo ibintu ari kunsengera ni ibya nyabyo, cyangwa afite indi mpamvu yatumye mpamagara. Umuntu utangiye gushyukwa kandi ngo ari mu murimo w'Imana, ibi byo bibaho? Umva ubwo yahise agira nyine, yahise ahagarara nanjye ndahagarara, ahita ambwira uti yamamwe noneho nkuhagire. Yaranyiyogereje umubiri wose gutyo, afata icyangwe afitaga arayambara, ansiga isabo n'umubiri wose, aranyoza yagera ku mabere, agahita akuramo ga, ubundi agatangira akayakuraho n'intoki. Azi gushyukwesha ate? Mva yaragiye arancyukwesha, ariko ndavuga uti ibi bintu ndabigira ibanga, ntanabikeka ko nashyutswe, kuko noneho yakumirwa. Urumva? Ubwo rero yaranyogesha nyine
hose ahita nkuraho ibifuro, ariko nareba ukuntu nyine igitsina cye cyahagaze, Mana yanjye, nkavuga uti se ibi ni ibiki? Uyu muhanuzi ushyukwa yaje kunsengera bitebye. Mana yari yashyutswe kandi arayifite, arayifite ndende pe. Noneho nanjye si wagira ngo sinjye wagira ngo bandoze umushyukwe. Narayirebaga nkumva ndi gushira numva. Narayirebaga nkumva ndi gushira numva, ariko ndavuga uti sindi bubimwereke, umva ndabimuhisha ko nashyutswe. Ariko numva agape cyatangiye kundya, asuba umuntu yakoza umubiri wose, akakuza mu gitsina mo imbere, akagera n'aho atangira gushyiramo intoki, akakuza amabere, akakuza amabuno, amatayi, umubiri wose akakuhagira. Oh, utashyukwa kuko waba uremye mu kikiri kandi uremye mu cyuma, aho ngaho birumvikana. Nari nashyutswe pe. Ubwo yahise ambwira uti noneho, yahise ansukaho amazi nyine ibifuro byose bimvaho, arangije arambwira uti noneho genda muri saro we wihanagura, ndaje musengere. Ubwo nahise njya muri yarambwiye njye mu cyumba, nsubire mu cyumba nihanagure, ndangira ahantu hari eswime, naza mfata eswime ndihanagura, ndihanagura ubundi ndayikenyera ndamutegereza. Ariko nkajya ntekereza nkavuga cyane niyambarire, ariko ndavuga uti reka ntegereze ntiwuze ibyo arimo, azambwira igikurikiyeho. Ubwo ariko nkibona nyine yashyutswe sha, nahise ntangira kugira imitima myinshi, ndavuga uyu mugabo niyaba agiye kunsaba ko turyamana. Ariko nkumva nubwo naba nashyutswe kajana, nkumva uwo mugabo w'umuhanuzi uhora uza ku rusengero ntamuha pe, kuko naratekerezaga nkavuga se uwo nkimuhaye ejo akagaruka ku rusengero yazajya hanura, kuko Mana yanjye isoni zanyica. Ubwo yahise ajya muri dushe, rero nawe yahise asubiramo nawe aroga roga, arangije koga ngiye kubona mbona umuntu aturutse hirya n'ubusa nyine, nawe araza atura indesime yari ku ruhande arihanagura, arihanagura nawe umubiri wose. Arangije kwihanagura arambwira ati rero Kayitesi ukuntu ibintu bimeze, uti mu bintu Imana yanigetse yanigetse ikintu gikomeye cyane, ariko kuko ari Imana arabanza ajya mu bintu by'imyuka avuga imyuka n'ibiki byose, uti byanditswe aha, uti kuko ari Imana yanigetse bino bintu ngomba kubikora, kuko ni bwo buryo bwonyine bwo gukuramo iyo karande, kubera yuko izakuzanira ikibazo gikomeye cyane utazabasha no kwikemurira. Arambwira uti yanigetse yuko ngomba kukurongora nkaryamana nawe, nkaryamana nawe nkakurongora kandi nkwaturiraho imigisha kugira ngo iyi mivumo yose ikuveho. Tekereza ariko nanone nakibuka ukuntu uyu mugabo nyine Diedone twese ku rusengero tumutinya tumwubaha, nkavuga se byaba ari byo byaba atari byo. Ubwo nawe yari yicaye aho ngaho nyine ku buriri twese twari twicaye ku gitanda. Ubwo kandi yashyutswe utagira ngo turimo turaganira ibyo ngibyo, wenda ngo ameze muri eswime, narayibonaga iri kureba hejuru. Arambwira uti ni ukukurongora rwose nkaryamana nawe nkukoraho umubiri wose nkukuraho iriya karande, uti kuko ari Imana yavuze ngomba kubikora, kuko ntabwo nasuzugura Imana. Ndamubwira se Dieudonné ibyo bintu bibaho ko Imana yantuma umuntu biraca muri izo nzira, uti njye ntabwo nkuhateza, uti ariko nintakora kino kintu uzahura n'ikibazo gikomeye cyane, nabyo sinabura kubikubwira, uti ubundi niwumva bikugoye nta kibazo isohokere, njyewe icyo nakoze ntabwo ndaba nasuzuguye Imana, kuko nabashije kugeza aha ngaha nkubwira ibyo Imana yantumye. Nambwira uti okay nta kibazo reka tubikore. Abakubise isengesho arasenga aratangira barabara aranafashwa byose. Hashize iminota nk'itanu ahita yikura, arangiza gusenga ahita yikura eswime yari akenyeye ayinaga hariya. Ariko ubwo nanjye nyine nuko numvaga wenyine ndi kumutinya, ariko numvaga nanjye mfite umushyukwe pe, numvaga wanyishe nimereye nabi. Ubwo ngeze aho ndavuga uti ubwo niba ariko Imana yamutumye reka ndeka nyirongorere, n'ubundi numvaga ameze nabi mu mubiri. Ubwo Dieudonné akura eswime ye ayinaga iriya, arambwiye uti ahangaha rero ngo tugiye gukora igikorwa nyine cy'abakundana muri make, tubikorana umutima ukunze. Ahita mpagarara imbere na cya kiboro cye kigeri kantarange, arambwiye uti akira isome yego we, arambwira ngo ninyisese. Mana nagize gushidikanya ndavuga se ubu ntiwasanga ndikwiye kurorera umuvumo Imana, kuko yatumye uyu muntu ibi bintu
kugira ngo mwonke n'igitsina. Ariko naravuze utese ko wa mugani karande y'ubusambanyi yanze kumvamo namusuzugura kandi ko kariyo nzira yari buntabare cyane kambiye yuko nzahora n'ikibazo nakaga gakomeye. Nahise nabitekerejeho cyane numvise binshanze, nahise norohamo kiri bitekerezo bindi ku ruhande, ngira n'inyanda yifata mu ntoki zanjye ubundi ndayitamira, ndatangira ndayonka irara ku mutwe, ndayonka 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 mbikora neza pe umutima ukunze. Ubwo Dieto natangira kumbwira uti kinjizemo cyane sheri mani, ndavuze umuntu utangiye kunyita sheri cyangwa yaba ari ugiye kongera umugore, sinkire numva sinzi ibyo ari byo. Ambwira uti injizemo imbere cyane sheri, ngo nanjye nahise ntangira kuyinjizamo cyane. Ubwo uko kandi mbikora njyewe rwose niko ngenda nshyukwa kurushaho kuruta uko byari bimeze, nyine bigenda byiyongera byiyongera byiyongera. Narayonse ndayonka ndayonka ndayonka, ngeze aho ndatwarwa noneho ndayonka kwa kundi yonka washyizeho n'intoki, ndayonka ndayonka ndayonka, nkahita ngira gutya nkafata umutwe. Ubwo Diedone nawe agahita agira gutya agahita aza hano inyuma ashaka umutwe, akangurura akangurura hahandi ujya kumva kumva agira ngo ikoze nko ku mutima, kumva wenda kumukorwa. Ubwo nyuma y'ibyo ngibyo cyakurikiyeho, nagiye kubona mbona Diedone atangiye kumanura nyine amaboko ye, atangira kunkora he ngo ntuze bene hano ku mabere. Ubwo niko nkiri kuyonka, atangira kunkora ku mabere nyine akora ku moko, arankarisa arankarisa. Yewe umva ngeze aho numva noneho gitangiye kundya pe, kunywa wumva kirimo uburyaryate. Ubwo hashize akanya yahise ambwira ngo noneho buri cyangwa birahagije utabikomeza nkarangiza ntakoze icyo Imana yantumye, naba nshumuye pe, ngahubwo garama nawe mbanze nkukorere kuko ngo tugomba kubinyuza mu nzira nziza. Ubwo nahise ngarama, urumva ntangije kugarama, araza nawe aransize. Ahubwo ikintu cyantunguye, naribajije se nkuriya muhanuzi ko tubona ari umukozi w'Imana cyane hafi kuba pasiteri, ibi bintu yaba yarabikuye hehe? Ibi bintu byo konka igitsina cy'umugore akamenya uko bafata imyeyo bakayonka, akamenya uko bonka rugonga, ibi bintu yaba yarabikuye kandi azi kubikora? Yaracyonse nakubwiye ngo ntumva neza neza ndinyariye, aracyonka mani neza byahatari, aracyonka. Hashize akanya arangije anjya hejuru ahita ambwira ngo ninzamure nyine amaguru nyifatire. Nyine yafashe amaguru yanjye arayazamura ambwira uti fata gutya fata bene hano, ndayifatira ubundi igitsina gitunga mu kirere koko. Umugabo yanje hejuru rero aratangira yinjizamo, ndaje ndamubwira uti se Diedone ko wowe ntagupimye buriya koko nizere kuri muzima? Arambwira uti pe ijana ku ijana, n'undi ifite izindi teste hariya umpime rwose niturangiza. Yagiye hejuru numva ayimanuriramo yose yose ishiriramo, none hazi kurongora mani yanjye arabizi. Mani yagiye hejuru ubundi asa nk'uwitambitse ashyira amaboko bene ahangaha, mani atangira arancumita, yaragicumitse kizana ifuro, bari bakurongoraho kazana ifuro, ifuro gutya kubera kuryoherwa ukajya wumva noneho ntabwo uri kubasha kwakira ibiri kukubaho. Umva yarakirongoye arakirongora neza gutya kiragenda kiratoha, urumva kiraryoherwa. Ubwo yari andi hejuru, hashize umwanya arambwira ati nduhura, umva ndamuruhura nanjye mujya hejuru. Akajya ambwira ngo shiri ngo wanyongeye, ndayinyongera pe, ariko numva mu mutima sinzi ibyo ari byo, ariko nkurikije uburyo byagenze nanjye byarangiye ndi kubikeka, tumvuga uti yishakira gituro ahubwo abinyuza mu zindi nzira. Ubwo twararongoranye pe, twararongoranye turarongora, nashize akanya ahubwo tubwiye nufate hano ku gikuta, mana arampagarika fata ku gikuta. Ubwo ntabwo nari nzi nyine ibyo agiye gukora, yambwiye ati hagarara hano ufate ku gikuta, mfata ku gikuta ahubwo tisa nkunamyemo gake yuheta umugongo, mani yaturutse inyuma andongora uw'inyuma duhagaze. Wabyore ko hari igihe yakubisemo, mani nkubita umutwe ku gikuta, reba kano gashyondo kari ahangaha.
uri kukabona nejo nyine yararongoye kwa kundi kubita cyane bintunguye mana mpita nkubita umutwe ku gikuta ndanababara ubwo rero mana twarongoranye posteri zose zibaho ubwo mu mutima nta kindi kwibaza iyo umuvugabutumwa uyu muhanuzi uza kinyuma mpagaze ibikuye hashize akanya turahindura tujya ku ruhande tujya mu ntebe tumva twararongoranye biratinda ubundi arambwira turaryoshye pe uraryoshye uraryoshye bari abasore ntabwo twabarenganye ibyo byarandongoye ndarangiza nawe ararangiza birarangira urumva imaze kurangira ubwo turaruhuka akanya gatoya urabizi iyo mukirangiza mwa munaniwe tumaze kuruhuka narakangutse njya muri dushe nditabaza ntambara arambwira ati noneho utaha uko biri ibyo Imana yantumye nabikoze ahasigaye nawe senga cyane iyo migisha ngo nakwaturiyeho byose bikugendeho naragiye numva ko biri muri njye cya cy'ubusambanyi cyancezemo numva nyine byanga byakunda bya bintu by'umucyuka wanjye wa buri kanya nta hantu nzongera guhurira nabyo mani bwakeye mu gitondo nabyo mva naramukanye umushyukwe nk'ibisanzwe ndamukana umushyukwe kandi noneho nkumva ahubwo nasambana na wa muhungu iwo nyine Dieudonne nabyutse mbishaka ndavuga se uriya musore ko yambwiye ko ino karanda yinkuyeho nkarongeye kubyuka mfite umushyukwe nta mahoro byakomeje gutyo bikomeza gutyo nyuma y'igihe kuwa gatandatu nagiye kurepeta tugiye narifashe ndavuga uti ibi bintu ngomba kubyikuramo kuko bambwiye ko bizankururira akaga kuwa gatandatu nagiye kurepeta bari barampagaritse noneho ngo turarepeta ndepetana nabo nyine nari naravuye muri korari ndepetana nabo tugiye gutaha dirija wacu arambwira ati ndagushaka ni umusore dirija wacu ndamwitaba aje arambwira uti wiruka gusambana ryari ndatekereza ndamwise mubwire n'uriya muvugabutumwa ntavuga utari kubyanga byakunda iyo uryamanye n'umuntu mutaba utari umugabo wawe wari ugusambana narambwira uti mberuka kuwa mbere uti si waryamanye n'uyu na kanaka mbwira uriya muhungu w'umuhanuzi ndavuga uti yego arambwira uti ese Kayitesi ufite ikihe kibazo mu maguru yawe aho ngaho ni icyo kintu kiri hagati y'amaguru yawe gifite ikihe kibazo uturiye muvugabutumwa nibyo bintu agenda akora ahantu hose uti njye nayibonye muhagararanye ndabikeka utari ko nanabirose kandi njye nkabya inzozi arambwira uti uriya mugabo abikora mu bakobwa bose nta n'umwe atabikorera pfa kuba nyine ngo arerekwa pe bya nyabyo yagire iyo mpano ariko ngo iyo amaze kubibona nawe ashaka ikintu gituma agufatisha igihe agushaka arambwira uti rero ntago Imana yigeze imutuma gusambana ngo aza kurongore kereka byibuze imutuma ngo aza kugira umugore arambwira uti rero njyewe nk'uno nguciye muri korari burundu ntuzagaruke genda wihane numara kwihana maje kwakira Yesu umwami n'umukiza ugaruke mu rusengero ujye usenge nk'abandi bakristo ariko reka kwanduza yarambwiye koko arambwira uti naho ubundi uriya mugabo uriya niko ateye niko akora ibintu bye buri gihe ni umusambanyi cyane uti ni umusambanyi cyane rwose abakobwa bose bamutangira ubuhamya uti niwo yari atarageraho muri runo rusengero uti rero ngiye nguciye muri korari burundu mana we narumiwe we ndetse mbona icyo ukoze isi nyine yararangiye narumiwe hano bahanuzi b'iki gihe usa umuntu azajya yizera nde areke nde